Kazura, uzi ko nguye mu bibyi? Buriya njye nakoze intambara, nkora intambara ku buryo nafataga abantu 10 nkabakubita. None namwe rero murukunzanira dongo na misusu n'inuza. Nose ubundi barakwishura angahe? Barakwishura Umuhereza y'umumayi wanjye. Angahe? Si senkani se yasomyeho rimwe. Ni 50,000 nyine. 50 se, 50 tuzajya tunywa tubyare amazi arimo n'ibindi. Uzi umuntu uri gukoraho umereze ubukaro bwanjye. Amakaro. Amakaro nzi ko bayubakisha. Bayubakisha mu mazu. Ibyo by'amakaro rero uri kumbwira ntabwo mbizi. Ndi kuvuga amafaranga. Siko uri kunkanga njye nankweyeho. Uri kumva ufite agatuza. We, ubukaro bwanjye. Umva, Israel ni izane ndikureba. Ubukaro. Ngize neza. Ikibaye ikigoryi noneho. Nzamugezemo. Njye nasomyeho, nta nubwo nasomyeho, mwishuze. Umva, ariko tuzakwishura wana se yasomyeho rimwe se. Gumana inzoga yawe. Ngize mbona ihene hano zivuye. Umaze gusinda wowe. Ubukaro bwanjye. Umva, va mu nzira se ubukaro bwawe. Twasomyeho kangahe? Nigeze nsomyeho. Urukorega agatuza. Karege tukarege. Karege. Kazura. Yo. Ubukaro. Ubukaro. Amakaro barayubakisha. Ubukaro bwanjye. Twigende. Ubukaro bwanjye. Ubukaro bwanjye. Afite icyuya. Ubukaro bwanjye. Umva se buretse abanza ajye koga. Jya urampereza inkende imwe. Inkende. Inkende. Kandi mwana we menshi uri dage nubwo ndaguye 5500. 5. Ntarebere tubigire inoti ya 2. Sirakama. 2 sinzajya nywa ibyarire mu nda. Ndaguye 5 na senkani na 300. Ngura ndashiraho za turuwasa nshiraho na senkani. Ngo ngira vuba vuba unyishurire. Ureba se. Uzi ko ariko twari wigize kamwe. Tumwe. Uzi ko ndata ntabwo nasomaho kabiri. Ubwo ndaguha mpereze imifuka yanjye yatobotse ubu sinayataye. Mpereze wihuse. Sha yaratobotse imifuka ya tobotse. Nakoze ibyo gukinana yose. We. Babarira. Amafaranga. Ngungura kamenye mwa. Nina ndapfa nzakwishyura. Radage. Ubumbuze nayipfura. Ikibaye ikigoryi noneho. Ariko kiriya kicyoma tuzahura sha tuzahura. Ikambe ndi kwibavanya cyane ariko tuzahura peti. Umugore yarampaye mama kabisa. Yarampaye mama. Yaragwaye nyoko kabisa. Nose yagwaye nyoko ari kumuhanda. Ikintu kimwe ibyo kiri kubaza. Uri gusohoza. Muraho. Muraho se hano tuba. Mwebwe muti hano hafi mureke mbabaze nigende. Kwaga kwege murahafi. Ugiye gukwega ubukobwa bw'abandi? Kwaga kwege. Isike kiri gikwega abagore b'abandi. Nakweza umugore wawe se? N'umugore we wanamushobora kumukwega. Kubiza umuntu witwa gakwegabaga. Ubwiriza byasinze twandangira we. Simbisazi ngo twanyweye. Nimba ugiye kumukwega zango yati. Ndi kubabaza kwa gakwega nje kwirebera inana. None muri kwanga kundangira hano. Iminja ni inana. Nyina ni umwana wavutse tobonye. Yambaye ngamuzenda cyubitse. Ucyubitse gute? Acyubitse akibonye. Akibonye ute? Akibonye ukimubwiye. Ndangira kwa gakwega rataviye. Kwege. Tumubonyemo viye. Kwege. Ubundi sisiko. Ko wasiko wanyu se? Umuntu witwa gakwege. Yenzi ko bakwegaga bakobwa. Kwege si imyenda bamanika si imyenda bamanika hirido. Gakwege. Ariko ubundi mwawe inzoga imeze. Si umugozi bamanikaho imyenda. Upfushije rukaraka haza inzoga. Ese ubundi inzobe ko bazigura inzobe yazagu. Nuse upfushije Rukara ntihaza inzu. Bose baba bapfuye kubera ko undi Rukara yaba yapfuye. Iki kigiye kwiba mwa. Gakwege. Yesu nibaga inkoko. Kimenya ute ko kitiba inkoko? Ni ibisambo. Ni no kwibaraguza. Iki cyambaye ibikoti nicyo kibaga inkoko kikazisha mu bikoti. Ubundi umubyeyi wawe yakwita nawe ubunyobwa. Nawe ubunyobwa si byo zino za. Ubugari si buri. Ubugari buri. Ubugari si n'ubunyobwa bwo kurya gutya. Ko narimo amababa y'inkoko. Turebe. Unyabonye icyo gikoti ko hatarimo imifuka. Ubonyemo amabyi y'inkoko se. Dore muri ayo mabyegegera. Biteraga ubugwayi. Uno ari kudutiza ari. Mundangira kwa Gakwega. Gahunda biteraga ubugwayi. Wagiragira inama kino gihungu cyawe. Yes. Kigabo kivuye. Kigabo si ikijura. Shaka twambura sha. Nda amafaranga dufite twayajuguye. Ko mwayisogoye si mwebwe nabambura ya. Harayisongoye se ni umusuma. Ngaho ko kitiba ko cyambaye. Se mutuma n'uturyo nariye tumva. Ni uturyo nyine yaba ari ibiryo se. Aha. Ubundi muwayimwe. Wagira kibaga amavoka. Sibona sanze uri kurengana agakoko ejo bundi. What? Agakoko sinagatwaye. Nuko telefone imifuka yanjye yacitse nagatwaye. Ubundi sura igisambo. Sambo na bene wanyu. Sambo na bene wanyu. Imifuka yacitse utavuye kwiba amavoka. Uziranye se kigeze kucyogera gisa. Mundangire kwa Gakwege nigende. Kigeze gisafiriya. Isa nk'umunsi w'inkoko. Ubundi upandike n'imito. Imiki? Imito. Ikisina kiyamye mwa. Yenda icyo Mundangire kwa Gakwege ni. Cyongere kumbaza kwa Gakwege. Gakwege na bene wanyu. Nta kiyamye. Cyongere kumbaza ibyo kwa Gakwege. Cyagiye kubibaza gukwega ibyo gukwega nyoko. Ubundi bitoke nsanzwe mbyikorera. Ntangiye gukwega. Ubundi mundangire kwa Gakwege niho nababajije. Ubundi njye nigaje nsangirana nana. Gakwege na bene wanyu. Gakwege hano tubonye. Atavuye ndangire kwa Gakwege. Nahazi. Hagira hazi. Uyu urahazi. Nakubwire cyane. Ubundi bashyizeho itegeko ryo guhura n'abantu bashinze bakabajyana Kanzenze. Abantu biba amavoka bo mukabajyana he? Ahandi ho babashyira. Abiba udukoko tw'abandi. Si weho. Kwanza nubwo ndangira abantu. Rero ndangira kwa Gakwege. Abantu b'ibisambo. Nimushaka kwiba kujya kwiba kwa Gakwege. Gakwege ni garafureri wawe. Ubwo ushaka kujya kwiba. Nimushaka kujya kwiba rero shenyo. Gakwege ni garafureri wa sogokuru sogokuruza ibyara sogokuru. Numurangira ubundi muzajyana. Hajya sogokuru wanjye bamwitaga ba Mubelendo. Ngiye banyitaga mwene Mubera sha. Bimbere. Ndangira kwa Gakwege. Mubwire. Ubundi uwabihingura cyarahwera. Mundangire kwa Gakwege. Ubwo uwo muri gukinisha mu nzu wari Yesu uranze no kurwara yaratuye si yakubite. Maye kibaye ikigoryi noneho. Ngiye gupfukira ubuzima. Ahubwo agiye gupfa yicaye. Ariko watuvuye mu nzira wa kigabo. Kino Gakwege wo kwa Mumanura nawe muzi. Kwa Mumanura. Kwa Mumanura. Ko ndari kumenya kumwibuka ariko hari kubura gato. Hari kubura gato mu myibuke. Wa wundi. Uramwibutse? Wandi ucuruza ibihu by'ihene. Wundi utuye muri Manuka jamuka. Oya, wa wundi utuye. Iruzana no gari yigiye sha. Kigiye kunya mu byatsi. Gisazimwa. Ino zana no gari yigiye kunya mu byatsi ari byo uzarnya nabi. Inzoka ikakuruma mu kigo. Ugenda mu bihuru, mu bihuru guhurutura muri kunyizo mbisi. Ariko mbere tutarasaza twacaga ahantu hari ibihuru. Ariko abasore nkamwe mwizanyemo ibintu ngo by'iterambere. Izi nizo nzira twacagamo n'abakurambere bacu. Ugiye kunya sha, ugiye kunya wituvugira ngo kwande hajya. Ino nzira ntabwo ari igiye. Mvanura katare. Ngaho mu ndeba reba ukuntu babigenza. Reba urakatuza Mumanura. Mumanura. Aho ukuntu ugiye kubigenza. Uyu no muntu ugiye kuzamuka ukate. Nungera imbere. Uzamuka iyo nzira yo ndende. Bo uzi handi urira igiti urahita umuhamagara. Uzirira ruguru. Hari inzu iri munsi yo kumanuka. Sibyo? Ndabukire no kubyumva ni igisazi. Urazamuka uhita ukata uzenguruka akazu. Hano hepfo yo gutambika. Uhita ukata uzamuka. Alright wamenya. Urashyiramo Ebande hariho kuzamuka. Umva wa kigabo we. Kituvire mu nzira niba kitahano. Uruhande rwose batoyeho vuka. Ibishayote. Nandamutubikanyo nazo barayizihinga. Kubeshya. Nandamuramukanye. Uramuramukanye shine imboga zimeze. Iki cyuko kigiye kuri. Asaka igiye no kuri. Uze mwangize mwe mu hafi yaho hari inzu yacitse. Ugiye kunya mu bihuru ngo ugiye kwakara. Kwa Gakwege hariyo amafaranga mwebwe murinjije. Ugiye kunya mu bihuru umura ntugwe neza unye neza inzoka itakuruma mu kibuno kahabiza we. Urakekora mu kibuno. Hafi yaho hari ikibobo. Ubundi muzi uwo muri kumenya. Akajya bereke. Paniki n'inzoga. Hajya twa twasinze. Hajya twanyweye. Twanyweye? Ntabwo twanyweye. Amazi twanyweye. Umuntu wanyweye bimera gutya. Tuba tumukubise. Ntabwo twanyweye.